Yes, nizere ko umeze neza cyane aho uherereye hose, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru. Ndi Sadunda Manzi, murabizi. Yes guys, nizere ko wakoze na subscribe kuri Sadunda TV, wakoze comment, wakoze na like, wakoze na share kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Murabizi, this is the next prank. Prank ya kabiri, iya mbere mwarayibonye, iyi ni prank ya kabiri. Ikintu kiriho hano ni mu rugo, murabizi, mumaze kumenyera. Hari abantu bari kwibaza ngo ni agakino natuzaniye. Ako mbazaniye rero ni aka. Madamu hari ahantu yagiye, agiye kuza. Namara kuza, ndabizi ko akunda kurambika telefone ye ahabonye. Ntawe uhari, ariko akunda kurambika telefone aho abonye. Nayirambika ndahita nyifata nyihishe, muze kureba ibikurikira. Yes, let's go, twagiye. Nawe nagiye kubireba amazi. Harimo ibyo kurya se? Urabizi ko yakundaga kuyirambika ahantu abonye. Agiye gukora ibyoroshye, short cut cyangwa short call. Agiye gukora ibyoroshye, agiye kuyibika, hanyuma tuze turebe yihisha. Yihisha, ntabwo ari bupfa kubibona. Telefone yanjye se? Ko nsigaye mvugishwa? Telefone yanjye se? Telefone yanjye wambaye? Phone. Nimba nyizanye nkayishyira hehe? Mbese urayizanye? Ntabwo ndi kubyibuka neza nimba nyizanye. Ntabwo wibuka niba uyizanye. None se uje utekereza? Shambwira nimba mbasaba. Nyine wowe uje utekereza iki? Kwabo ntabwo wibuka ko wayizanye, uje ari biki biri mu mutwe? Ndibuka ko nyizanye nkayishyira mu ntebe. Wayishatsemo se niba ari wowe uyishyize nyine? Wambwiye nimba basari hari umuntu wari ngo agiye kumpamagara. Eh? Umuntu wari ugiye kumpamagara. Ihamagare se twumve. Wabisize? Urumva uri gucamo se? Wenda nongere nanyuzemo. Se mvuge ko ninjiye hano ari wowe uri aha ngaha kandi? Kanyinyuzemo wumva nawe nyine, wumve n'ibiriho, wumva iriho se. Sinyisize aho nari ngiye. Mbese urayizanye? Baby, ndibuka ko nyizanye nkayirambika mu ntebe, none ndayishatse ndayibura. Ubu umuntu nahamagara akanya mwiza aho mpamagara aho nari ndi. Mbese wasubiye aho ubwo kubahamagara, wasubiye ukagenda ukayireba? Ese nawe nisubiyeyo gusa? Sibyo, ndabizi. Kagiye kumagara. Niwe kuvuga sera. Hey, ko. Kuna Uzongera urangare. Uzongera urangare. Fata inshuro niza nazengurutse aha ngaha mvuga telefone ngenda sohoka telefone basi nta n'imwe wanangiye. Uzongera urangare. Kubishwaniye kuyitikuje. Twari ugiye kuyishaka se? Singiguhaye. None se umbwira kare kose ko phone wari uyifite. Wari kubiki? Ahubwo nshimira. Ubu ugira ngo baze mvuge nihondagure hasi. Zasare. None se Akira itwa rwaye. Itware. Itware burundu basi. Nitware se ni wari ugiye kujya kuyishaka. Singize gutya nkayiguhereza. None se ubwo urabura kunshimira aho. Uyu urakoze kumbeshya ko phone nayo wafite. Guys, mwabibonye ko bitoroshye. Nsingiza. Nsingiza. Niba. Yes guys, ngira ngo mwabibonye ko bitoroshye mu rugo nuko tuba twimereye nuko tuba twimereye. Kora subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi, turabakunda cyane.